isabato cari ikimenyetso c'uburuhukiro ari we Kristo. Uburuhukiro bwacu buri mu Mana, ntabwo buri mu munsi. Twaje impaka nimba ari kuwa gatanu cyangwa ari kuwa gatandatu cyangwa ari ku cyumweru, ariko igikuru si umunsi turuhukira, ahubwo igikuru ni muri nde turuhukira. Haravuga ngo mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi. Iryo jambo ryonyine ririmo Kristo. Mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi. Twihuse, ubundi ijambo Imana mu Giheburayo ni ijambo Elohim. Elohim ni ubwinshi. Iyo tubishize mu buke mu Giheburayo ari ikintu kimwe bavuga ngo ni Elom. Elom ni ikintu kimwe, a single thing. Elohim ni ikintu kirenze kuba kimwe. So Kristo yatoranyije intumwa zikomeye. No muri iki gihe Kristo ntabwo arimo aratoranya abakomeye, ahubwo arimo aratoranya ba bandi bashaka gukoreshwa nawe kugira ngo babashe kubakoresha iby'ubutwari. Ni ukuvuga ngo ntaho bihuye n'imyaka, ntaho bihuye n'ubumenyi, ntaho bihuye na teoloji, ntaho bihuye no kubroka Bibiliya mu mutwe. Twongeye kubasuhuza cyane bene data, nizere ko mumeze neza. Twari tumaze igihe tutaganira, ariko nishimiye kandi kubona umwanya kugira ngo tubashe kuganira. Ngitangira twavuze ko tuzatuganira hejuru ya Bibiliya, tukiga inyigisho za Bibiliya. So uno munsi tugiye gukomereza aho twageze, twize hejuru ya Bibiliya, tuvuga Bibiliya icyo ari cyo, igihe yandikiwe, abayanditse, impamvu yanditswe. Turangize tumenye uburyo twasoma Bibiliya n'ibintu bitatu tureba kugira ngo tubashe kumenya gusoma Bibiliya, atari gusoma tuyirangiza ariko kugira ngo tuyisome tuyisobanukirwe. So uno munsi hari icigisho nifuje ko tubasha kwiga. Ngiye kubereka chapitre 2 cyangwa 2 chapters cyangwa ibice 2 by'igitabo cy'itangiriro. So tugiye gutangira mu itangiriro, tugende tugaragaza umugambi w'ibita Yesu Kristo muri Bibiliya kuko ari we birivuga. Ubundi buri gitabo cyose cya Bibiliya kigenda gishura Kristo. Isezerano rya kera n'irishya bigenda bishura Kristo. Isezerano rya kera ni igicucu kitugaragariza icyo ubushake bw'Imana, cyangwa kitugaragaza inzira ituzana kuri Yesu Kristo kugira ngo azase kudupfira. Isezerano rishya ni isezerano Imana yasuye kandi kugira na Yesu Kristo. Iyo turirebye niho tubonera gukira kwacu. Abakera barebaga umusaraba imbere bifuza kwagera, abiki gihe tureba umusaraba inyuma nk'ibyabaye. Rero tuvyizera kugira ngo tubashe kuba mu buzima bw'agakiza. Rero tudafashe umwanya twihuse. Isezerano rya kera rero kwereka tugigisha. Ubundi intumwa zigisha abantu ntabwo bakunda kubitekerezaho, ariko kuri nuko intumwa ntabwo zigeze zigisha zikoresheje ibitabo by'isezerano rishya kuko nta byari bihari. So intumwa rero zakoreshaga isezerano rya kera kugira ngo risobanure Kristo mu isezerano rishya. Intumwa kugira ngo zigaragaze Kristo ntabwo zakoreshaga ibitabo za Matayo, za Luka, za Yohana n'ibya Mariko, ariko bakoreshaga ibitabo by'isezerano rya kera, no kuvuga gutangira mu gitabo cy'itangiriro kugeza kuri mu gitabo cya Malakayi. So rero niyo mpamvu naje nifuje kubereka Kristo muri izo bitabo kuko aho ngaho niho Kristo abasha kugaragarira. Impamvu rero twiga bino ni ukugira ngo kuko iyo ubwirije isezerano rya kera utabona Kristo, ubwiriza nk'abandi, warangiza ntugaragaza umusaraba n'agaciro k'umusaraba, kuko hari itandukaniro nini cyane hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Ntabwo isezerano rya kera rirahari kandi turaryigisha, niyo mpamvu ndimo ndaryigisha. Kutabona rero Kristo bituma wiga isezerano rya kera kutariko, kuko hari hamwe ushobora gusoma mu isezerano rya kera avuga ngo umugore w'umurozi tumutera amabuye. Nigeze kumva n'umuntu ayibwiriza akavuga ati abagore b'abarozi bakwiye guterwa amabuye, ariko isezerano rishya ntabwo ritwigisha gutera amabuye, ahubwo ritwigisha kubagariza n'umutima w'urukundo n'ubutumwa bwiza, kuko igihindura abantu ntabwo ari amabuye, ahubwo igihindura abantu ni Kristo Yesu. So icyo nicyo nifuje kubabwira uno munsi. So Luka, ntabwo nza gufata Bibiliya nsoma, ariko ushobora gusoma aho uri. Luka igice cya 24 umurongo wa 44. Yesu Kristo arimo abuganiza abafarisayo, ababwira ikintu cyiza cyane. Arababwira ngo amategeko, Zaburi, ngo ndetse n'ubuhanuzi ngo nije byavugagaho. Abafarisayo bari abantu bazi cyane ibintu by'amategeko, bari abantu bazi isezerano rya kera. None arababwira ati ibyo byose mwibwira ko muzi, nta wundi muntu bivugaho usibye nje. Yigeze kubabwira, arababwira ngo mbere ngo ya Aburahamu ndiho. Ni ukuvuga ngo niwe Alpha and Omega. Iryo jambo ndiho turibona kandi Imana ituma Mose yarambwiye genda ubwire Farawo, mubwire ngo ndiho arantumye. So icyo ni ikintu cyane dukwiye kumva kandi dukwiye kumenya tukanagitahura yuko Imana yahozeho kuva kera. Kristo ni Imana. Ubundi abantu twita aba Judaism ni abantu bizera Imana ya Israeli, bayisenga, ni Abayahudi. Ntabwo bizera ko Yesu Kristo yaje ari Mesaya, ahubwo bavuga ko Kristo
ataje ari Mesaya, ahubwo gusa ari undi muntu waje yitira kuba Mesaya. Ni ukuvuga ngo baracategereje Kristo. Kubera iki? Ntabwo babasha kubona Kristo mu isezerano rya kera. So Kristo rero arabwira abafarisayo n'abandi, arababwira ati ubundi amategeko, ni ukuvuga ngo ibitabo 5 za Mose, ibyo twita ngo ni Pentateuch, bivuga hejuru yanjye. Arongera kandi arababwira ngo na Zaburi ivuga hejuru yanjye. Arongera kandi arababwira ngo n'abahanuzi njye bahanuraga, ubuhanuzi bwose nije bwerekezagaho. Iyo rero ni verse ikomeye cyane mu kumenya Kristo. Hari indi verse mu gitabo cya Yohana igice cya 5 umurongo wa 39 ushobora kuhasoma. Yesu Kristo kandi yongeye kandi abwira abantu, abafarisayo kandi arabwira ngo murondora ibitabo muzi gusoma cyane ibyanditse, ngo ariko nta bugingo bubirimo, kubera ko ubugingo ubushize narabwiye ni buri muri Korowani, ni buri muri Bibiliya, ni buri mu gitabo cyacu cyose. Ubugingo buri muri Kristo. Impamvu twizera Bibiliya nuko biri dutunga kuri Kristo, ariko ubugingo niwe tuboneramo. Yaravuze araboneje inzira y'ukuri ndetse n'ubugingo, so ubugingo buboneka muri Kristo. Izi nizo verse naza ngira ngo mbereke. Ubundi kuri uyu murongo w'igice cya 5 umurongo wa 46 haravuga ngo iyo muza kwizera Mose, Kristo abwira abafarisayo, kuko ari we mwishingikiriza cyane, iyo mwizera uwo Mose muvuga naje bamwaranyizeye, ngo kuko Mose ngo ni njye wavugaho. So ni biratangaje cyane kumva yuko na Mose abafarisayo bizeraga, abayuda bizera, nta wundi mugabo yavugaga hejuru ya Yesu Kristo. So ni iby'agaciro cyane kubitangaza. Ubundi ni ntumwa kuvuga kuri kino kintu, Imana ntabwo itoranya abakomeye. Ntangazwa n'intumwa cyane aho Kristo yagendaga abaganiriza, ntabwo intumwa zigeze zumva Kristo ngo zimwizere by'ukuri, kubera yuko n'umunsi ababwira ngo umunsi wa 3 nzazuka, ntabwo zigeze zibyizera. Umunsi afatwa zose zaramuhunze usibye Yohana. Ni ukuvuga ngo ntabwo bigeze bizera by'ukuri ari we. Ntabwo Kristo yatoranyije intumwa zikomeye. No muri iki gihe Kristo ntabwo arimo aratoranya abakomeye, ahubwo arimo aratoranya babandi bashaka gukoreshwa nawe kugira ngo babashe kubakoresha iby'ubutwari. Ni ukuvuga ngo ntawe bihuye n'imyaka, ntawe bihuye n'ubumenyi, ntawe bihuye na teoloji, ntawe bihuye no kubroka Bibiliya mu mutwe, ahubwo bihuye n'ubushake no kuvuga ati Imana ndemeye kugira ngo ubashe kunkoresha. Ibyo ni byo Imana yifuza muri kino gihe. So tugiye kureba ibicucu cyangwa aho Kristo agenda agaragara mu minota mike isigaye. Kristo agenda agaragara he? Ni ukuvuga ngo ibyo ngiye kubereka ntabwo ari Kristo, ahubwo ni igicucu, ni ibigaragaza Kristo. Ni ukuvuga ngo mfashe igicucu canje ntabwo aba nije, ahubwo ni ikintu kigaragaza ko mpari. So ni ibicucu bigaragaza ko hari, ariko ntabwo ari we, nta zina tuza kubonamo ryanditse Yesu Kristo. So turatangira mu gitabo cy'itangira igice cya 1 umurongo wa 1. Haravuga ngo mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi. Iryo jambo ryonyine ririmo Kristo. Mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi. Twihuse, ubundi ijambo Imana mu Giheburayo ni ijambo Elohim. Elohim ni ubwinshi. Iyo tubishize mu buke mu Giheburayo ari ikintu kimwe bavuga ngo ni Elom. Elom ni ikintu kimwe, a single thing. Elohim ni ikintu kirenze kuba kimwe. So mbere na mbere ubutatu, ni nako birimo iravuga mbere na mbere the Trinity, ubutatu butagatifu. Mbere na mbere Imana, Elohim, not Elom, ariko Elohim, ubutatu bw'Imana. Kubera kurebye mu gice cya 28 haravuga ngo Imana iravuga ngo tureme. Already ntabwo ikibaye imwe, ahubwo zibaye ubwinshi. Rero ni iki cyavuze ngo tureme? Ni ubutatu bufatikanyije hamwe bwaravuze ngo reka tureme. So mu gitabo cya Yohana igice cya 1 umurongo wa 1 twihuse haravuga ngo mbere na mbere hahozeho jambo. Imana ivuga ngo reka habeho ibiti, habeho umuco, yasohoye iki jambo. Ni ukuvuga ngo Kristo niwe jambo ry'Imana. Imana ivuga yasohoye jambo ari we Kristo. So reka tureme umuntu, ijambo niwe Kristo. So mbere na mbere Imana, ni ukuvuga ngo mbere na mbere Kristo. Jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana, kandi ngo mu byaremwe byose byaremwe na niki kitwemeza ko jambo ari Kristo. Nuko birizwa ngo jambo yahindutse umubiri, yambaye umubiri kugira ngo aje kubana natwe. So ico ni ikintu ca mbere. Umurongo wa 1 igice ca 1 twabonye Kristo yuko mbere na mbere Kristo yarahari kandi ari we waremye ibintu byose. Imana noneho irangiza mbere na mbere, irangiza kurema ibyo byose irema umuntu. Imana irema umuntu aho ngaho ni Yohana itangira igice cya 1 umurongo wa 27. Imana ngo irema umuntu ngo agire ishusho yayo, umugabo n'umugore ngo niko yabaremye. Now Imana irema Adamu bazitekereza kuri birizwa ngo Adamu wa mbere kavuga ngo na Adamu wa nyuma ari we Kristo, apana wa kabiri, kuko nta wundi ufite kuhaba. Adamu wa kabiri niwe waje ari Kristo. Ibyo Adamu wa mbere yananiwe nibyo Kristo yakoze. Mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 22 havuga ngo bose bapfuye muri Adamu,
ariko abo ngabo bose kandi ngo bazahabwa ubugingo muri Kristo. Nuvuga ngo Adamu wa mbere yajanye urupfu, Adamu wa kabiri yazanye ubugingo. So Adamu agaragaza Kristo. N'ikimenyimenyi nuko Adamu wa mbere Kristo yari amurimo, kuko iyo usomye mu gitabo cya Matayo hagenda havuga the genealogy cyangwa genealogy ya Yesu Kristo, ubona yuko bahereye kuri Adamu bagenda bamanuka. So Kristo ni ikimenyetso cya Adamu. Uyu Adamu wa mbere yananiwe, Adamu wa kabiri arashobora. Wa mbere yazanye icyaha, wa kabiri azana gukiranuka. Wa mbere yazanye urupfu, wa kabiri azana ubugingo. So kera tubonyemo Kristo kandi mu gice cya kabiri. Noneho hari ikintu ushaka ko tubona ahangaha. Haravuga ngo Imana iri mu muntu ngo agire ishusho yayo. Ninde shusho yacu? Kristo zivuga, Bibiliya zivuga ngo Kristo ngo niwe shusho y'Imana itabasha kugira ngo itaboneka. Nuvuga ngo twaremewe ahangaha tubona kandi n'ishusho ya Kristo. Kristo dufite muri twebwe niyo shusho y'Imana dufite. Icyo twatakaje n'ubugingo bw'Imana. Nico tugenda tugenderamo ubu ngubu dufite Kristo muri twebwe. Kristo muri twebwe niko Paulo yavuze ngo ni ibyiringiro byacu. Aravuga kandi ahangaha Eva, Imana iravuga ngo reka turimo umugabo n'umugore niko yabaremye. So bitekerezeho, Imana irema umuntu ngo umugabo n'umugore niko yabaremye. Aho ngaho ntabwo irarema Eva. Nuvuga ngo Imana yabanze bashira hamwe bombi. Irangize uburyo Adamu, Eva yakuwe muri Adamu abasha gushaka Eva. Uko nguko niko zagenze. Eva yakuwe muri Adamu ashaka Eva. Bisobanura iki muri kino gihe niyo tubona Kristo? Itorero twakuwe muri Adamu wa nyuma ariwe Kristo. Twavuye mu bise byiwe niko biri zivuga. Igihe yapfuye yabashe kubyara itorero. Nawumve impamvu twitaho turi umugeni wa Kristo nuko ubu ngubu twabaye married cyangwa twashatswe kuri Kristo. Nukuvuga ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge, kuko dufite undi mugabo utugenga ariwe Yesu Kristo. Uburyo Eva yakuwe muri Adamu ahita amushaka, nibwo buryo twakuwe muri Kristo mu bise byiwe, natwe tuhita tugenda tuba umugeni wa Kristo k'itorero. Nukuvuga ngo ntabwo turi abacu, dufite umugabo utugenga ariwe Yesu Kristo. So twakuwe muri Kristo tubasha kandi kuba umugeni wa Kristo. We are the bride of Jesus. Now ahandi hantu tubona Yesu Kristo bizivuga muri iki gitabo gice cya kabiri ko hari ibiti bibiri, igiti cy'ubugingo hakaba n'igiti kimenyesha ikibi n'icyiza. Now igiti kimenyesha ikibi n'icyiza cyari igiti cy'amategeko, cyangwa igiti ubundi amategeko niyo atugaragariza iki, bakatubwira ntukore bino cyangwa ukora ibi ngibi, ntukore ibi ariko ukora ibi ngibi. Nukuvuga buri gihe nuko amategeko akora. Ariko igiti cy'ubugingo cyaje ari Kristo, kuko yaravuze ngo niwe giti natwe ngo turi amashami. Nukuvuga ngo buzira Kristo ubugingo tubufite muri Kristo. Ngo ufite uwo mwana afite ubugingo. So iki giti cy'ubugingo rero ntabwo nashatse kuvuga cyane igiti kimenyesha ikibi n'icyiza, ariko Yesu Kristo yari igiti cy'ubugingo kibasha kuduha ubugingo dufite. So twongeye kandi kubona Kristo inshuro ya 4 yuko Kristo ari igiti cy'ubugingo cyagaragara muri iki gitabo. Igice cya kabiri umurongo wa 2 ndagiza haravuga ngo ku munsi wa 7 Imana iruhuka imirimo yayo. Ku munsi wa 7 Imana ibasha kuruhuka imirimo yayo yose. So ndangiza kubera ko Imana yaruhutse. Ese Imana yari yarushe? Oya, Imana ntabwo izirwa. Imana ntabwo ari umuntu kugira ngo ibashe kuruha. Iyi jambo rivuga ngo Imana iruhuka imirimo yayo, ahubwo nuko Imana yari ishoje igikorwa yari irangije gukora. So kurangiza igikorwa yari irangije gukora yahise isoza iruhuka imirimo yarimo irakora. So ninde buruhukiro bwacu? Ubundi impamvu Imana yashizeho isabato, nkunda kumva amadini cyane. Bamwe bakavuga ngo dukwiye gusenga ninga, abandi bakavuga ngo dukwiye gusenga kwa Saturday, abandi bakavuga Sunday, nyine bamwe bakavuga dimanche no munsi, abandi bakavuga none samedi. Ariko je nkunda kuvuga ikintu kimwe, uburuhukiro bwacu ntabwo ari umunsi, uburuhukiro bwacu ni Yesu Kristo. Aho turuhukira ni mu Mana. Ntabwo ari Paulo yigeze kwandika aravuga ntihakagira uzubatira urubanza muzo mujya ku masabato n'ibindi. Kubera iki? Ntabwo emphasis gukomera ni kuri mu isabato, ahubwo gukomera kuri muri Kristo Yesu. Mu gitabo cy'Abaheburayo gice cya 4 umurongo wa 4 haravuga ngo mutinye cyane ngo kwinjira muri ubwo buruhukiro. No kuvuga ngo tubwinjiremo turi very careful. Ntabwo gutinya dufite no gutinya kugira ngo tutinjiramo mu buruhukiro dufite imirimo yacu dukora. Kristo yakomeje gukora ibitangaza ku munsi w'isabato kubera iki? Yashaka kwereka abantu yuko bayumvishe nabi. Kristo ntabwo yigeze yica isabato, ahubwo yashaka kubereka abantu uburyo babona isabato siko buryo Imana yashaka ko bayibona. Isabato cyari ikimenyetso cy'uburuhukiro ari we Kristo
uburuhukiro bwacu buri mu Mana, ntabwo buri mu munsi. Twaje impaka nimba ari kuwa gatanu cyangwa ari kuwa gatandatu cyangwa ari ku cyumweru, ariko igikuru si umunsi turuhukira, ahubwo igikuru ni muri nde turuhukira. Uburuhukiro bwacu buri muri Yesu Kristo. So ni byiza yuko twicara mu buruhukiro. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo twicaranye na Kristo. Impamvu twicaye nuko turuhuka imihate, nuko turuhuka imiruho, nuko turuhuka ibikorwa. Ukagenda ufite wasiwasi uvuga ati sinzasoma Bibiliya bihagije, sinzasenga bihagije, niki nokora kugira ngo Imana indebe, niki nokora kugira ngo Imana isubize. Reka nkubwire mwene data ndangiza, ico ukora nuko wizera Kristo, warangiza ukagendera mu bushake bwiwe. Ubushake bwiwe no kugira n'ubusabane nawe kugira ngo abashe kuruhura umutima wawe. So uburuhukiro turabufite, uburuhukiro ni Yesu Kristo. Imana ibamugisha cyane. Ubutanza akomeza kubereka ibindi, komeza kubereka uburyo Kristo akomeza kwigaragaza muri kino gitabo. Mukomeze kugira imigisha y'Imana. Be blessed.